ibiki byose imiyaga ibintu byose biratwanduza buri munsi uko bukeye uko bwije tugomba kuza kwezwa no kozwa mu kidendezi no gusaba umwuka wera kutwambika imbaraga nshya kugira ngo dukomeze guhangana n'ibyaha n'isi na Satani dushobore kugera ku ndunduro y'insinzi uko bukeye uko bwije dutsinde mu mvugo yacu dutsinde mitima yacu dutsinde mu by'Imana itugambiriyeho dutsinde mu ntego z'imitima yacu dutsinde mu mibane y'abantu bacu dutsinde no mu batwanga tubakunda dutsinde no mu batatwifuriza neza birahari hanze ahangaha n'abatugiriye nabi dutsinde twange kwihora yongere kwemeze yongere inononsore icayure iyungurure inoze ityaza umurongo w'ubugingo bwawe ihita yatsaho nk'itabaza none hiryo jambo rikava muri logosi rikaba rema ariko murumva uwo mutima mani duha umutima nk'uwa Dawidi imana irakaduha umutima uca bugufi imana irakaduha umutima wihana uca bugufi nitumenya icyo twakoze kandi twacumuye kuko umuntu azacumura mu isi byanze bikunze niyo utabikoze mu kanwa niyo utabikoze n'amaboko yawe umutima wawe urabikora utanabigendereye dukeneye amaraso ya Yesu buri munsi ko bukeye uko bwije kugira ngo dushobozwe kugera aho Imana no ku rwego rw'ubukiranutsi n'ubutabera Imana ishaka ntabwo twabyishoboza tutayigira nicyo gituma nabahaye ubuhamya bwanjye ngo kuba narabaye musenyeri hari n'indi myanya myinshi nagiye mbona ibyubahiro ntago byatumye nirata ngo nigire ishyano ryose namenye yuko Imana yanyambitse umwenda wo kwamamaza izina rye no kuzamura ibendera yayo ngo ariko abazarindira Uwiteka bo bazasubizwamo imbaraga nshya ngo bazagenda ngo bazatumbagira ikirere bamere nk'ibizo ngo bazagenda ntibazaruha ngo bazirukanka ntibazagwa haleluya nabikundaga mu kirundi indimi burya zigenda zunganirana nicyo burya Imana yaziduhereye na Bibiliya yanditswe mu ndimi nyinshi kuko mu ijuru zose zavugwa nka ziri abigishwa bahise bavuze Yerusalemu wa munsi wa Pentecote bo bavuga ngo n'imisore n'inkumi bizogenda bizoruha ngo mugaba bazorindira uhoraho bobo bazosubizwamo inkomezi nshasha ngo bazoduga ikirere bazomera nk'inkukuma inkukuma ni ikizu ni kagoma bazogenda ntibazoruha bazokwirukanga ntibazotemba haleluya nabonye yuko kurindira Yesu kamucomekamo nk'uko izi mikro tuvugiraho ziba zicometse muri prize bituma imbaraga zikomeza zitemba nk'amazi ya Nyabarongo reka tubashimire mwese abadukurikiye muri uyu mwanya tubasabire umugisha w'Imana ngire umugisha wo kubana namwe reka dusuze bari ku masaha y'igicamunsi tubabwire ngo igicamunsi cyiza niba ari mu masaha y'amanywa hanyuma bari mu gitondo igitondo cyiza ari mu masaha y'umugoroba mugire umugoroba mwiza nge Ndikuzo Emmy ngire umugisha wo kwakira Bishop muramubona muri kamera ni by'igiciro gikomeye ntekereza ko hari byinshi umwami yateguye muri we kugira ngo abisangize isi muri rusange tugiye kumusabira umugisha kugira ngo aze gukomeza ni gahunda data turagushimye kuri umubyeyi imbabazi tugushimira unuge no kugira neza kwawe ni by'igiciro gikomeye twe nta ruhare twabigizemo n'ubuntu bukomeye suko twakiranutse suko twakoze imirimo myiza twakiriye umugaragu wawe wamukoresheje iby'ubutwari umuteguramo ibikomeye kugira ngo uyu munsi azabisangize isi uyu murongo rero uduhaye kugira ngo ube umuyoboro utangariza benshi bikomeye cyangwa se ibyiza ku buzima bwabo uwumuhereho umugisha n'abakurikiye iyi video baho umugisha kubwo uyu mwanya data ntaba ariwe kubwe ahubwo aba ariwe kubwayo kugira ngo umwuka wamushizemo umwuka wera ukorera muri we ariwe umuyobora kugira ngo iyi message ibashe kugira imitima myinshi iruhura icyubahiro kibe icyawe ubu n'iteka ryose imizi na Yesu tubyambaje urakoze amen amen karibu bishop murakoze emi mani baho umugisha ndetse na ekipe mukorana kuri uyu murongo wa Ihumure TV n'abandi bose badukurikiye Uwiteka abahereze kuramba baho ubuzima buzima buzira umuze ariko cyane cyane arushize kubaha ubuzima ubugingo budashira kuko nibwo bwonyine buduhereza
impamvu n'intego yo kubaho kugira ngo tuzatabaruke dusanga uwaturemye dutanga raporo ikwiriye kandi ishimishije uwadutumye databuja akaturemera intego kandi benshi ahari baba batarabimenya yuko nta kimana yaremeye umuntu uretse kwinezeza no gukora ibyo ishaka kandi tubishobozwa na Kristo uduha imbaraga iyo twamwemeye nk'umukiza n'umucunguzi wacu. Ndifuza rero kubaramutsa no kubifuriza amahoro y'Uwiteka Imana, amahoro y'Uwiteka Imana bane namwe, amahoro y'Uwiteka Imana bane natwe, amahoro y'Uwiteka Imana bane igihugu cyacu ndetse n'isi yose, mu izina ry'Imana Data twese n'iry'Umwana ry'Umwuka Wera. Amen. Nitwa Nathan Gasatura, nkaba ndi umwepiskopi mu itorero Anglikane, ariko nkaba amaze amezi make nyuma igihe cy'umurimo cyangwa se cy'umurimo w'itegeko muri diyosezi ya Butare, aho nashojwe n'Imana kwiyobora imyaka hafi 13. Nkaba icyashoboje gukora umurimo wayo mu by'ukuri navuga yuko ari uko nahuye na Yesu nkiri umusore w'ingimbi mugenda ndi mu byaha nk'abandi basore, ntazi inzira nzima nkwiye gukurikira, numvira ari ry'umubiri ari ryo rinsunika kandi rinyobora rindusha imbaraga rintsinda. Kubera iki? Kubera ko navukiye mu muryango warimo ababyeyi bari baramenye Imana, na cyane mama wari warakijijwe binyuze mu bubyutse bw'igahini bwabaye mu 1930. Ubwo butumwa buza kugenda nk'amazi nk'umuriro w'ishyamba bumugeraho mu gihugu yari arimwo cy'abaturanyi mu mwaka w'1952. Amenya Yesu, arakizwa, arimbika, agera imuzi, ukuboko k'Uwiteka kuramuhindura ku buryo benshi yatubyaye ari umurokore kandi arabagirana mu mvugo no mu ngiro, tubona Kristo. Navuye rero mu muryango nk'uwo njya mu isi, ariko ukuri kundimo kandi nzi ikibi n'ikiza no kubitandukanye. Umutima wanjye nta mahoro wagiraga, uko nari nzi yuko mpfuye nazacirwa urubanza n'Uwiteka Imana, uko ayo mahame y'ijambo ry'Imana n'ukuri kwayo nari narabyonse narabyize muri Sunday School narabyigiye iwacu mu masengesho mu ijambo ry'Imana. Ibyo ababyeyi murabizi, iyo ari ababyeyi beza barera neza baturereshe iryo jambo, baturereshe ubugingo buturuka ku ijambo ry'Imana, baduhaye mahame. Byaramfashije rero kumbera nkitabaza kugira ngo nanjye ngire ku musaraba. Umwaka rero w'1976 ndi umusore hafi y'imyaka 20, nibwo nakiriye umwami Yesu. Byahinduye ubugingo bwanjye ukundi, ubugingo bwanjye bwuzura umunezero ntari narigeze ngira, bwuzura ibyiringiro, numva mu mutima inyota n'inzara n'irari by'isi biracumbye biragiye, maze mfata urugendo rw'umusaraba kandi rwambereye ubutunzi bukomeye kugeza n'uyu munsi. Ngeze mu myaka y'ubusaza, Yesu ntabwo arahinduka. Abarundi nabaye misiyoneri Burundi imyaka irenga 5, niyo bavuga ngo Yesu araryoha, igihe kiragira Yesu akaryoha. Kandi umuhanuzi nyirango Ezekiyeli niwe wavuze ati, nariye ku muzingo w'igitabo cy'Imana ndyohera nk'ubuki. Ubuki murabizi ko buryoha. Kuvuga ukuri, iyo Yesu atandyohera, iyo Yesu atambera byose, iyo Yesu ntumva amaze agahinda, iyo se ntumva amaze inyota mu bugingo, mba narabivuyemo, kuko nari mfite n'ubundi buryo Imana yarampaye bwashoboraga kumbesha. Ndashima Imana rero no kuri uyu murongo, kubwira bene data baba bataramenya ngo bacomeke muri uwo Yesu, nyabureka nimuze muvome kuri iyo soko y'ubugingo. Nshuti z'Imana, kugukizwa kuriho kandi kuzana kunyurwa, ukanyurwa, ubugingo bwawe bugahinduka ukundi kandi ugatangira kugenda nk'icyaremwe gishya, ugatangira kubaho
mu matwara mashya y'Uwiteka Imana ukaryoherwa n'ubuzima muri iyi si ndetse no mu gihe no mu bugingo budashira no mu bwami butazashira bw'Imana. Imana ibaho umugisha nifuje kugira ngo mbasangizeho gato ku buhamya bwanjye ku igituma mvuga ubutumwa ubugejeje imyaka 65 niyo myaka muri Anglikani itegekwa iyo ugejeje ubisabandi nabo bagatanga ibitekerezo bishya bishyushye n'amaraso ashyushye mashya ariko icyo nashoje ni gihe cy'itegeko rya Anglikani ariko nkomeje umurimo w'ubwami. Haleluya. Tuvuga ngo a bishop gets retired but not tired, so I retired as an official bishop of Butare Diocese ariko uyu munsi ndacyakomeje umurimo w'ubwami kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo muri Yesaya igice cya 41:28 gushyitsa 31 ngo n'abasore n'inkumi bazagenda nibageraho baruhemuza abasore n'inkumi ingimbi n'abasore b'imigera ntibapfa kuruha ariko iyo yarushyagwa nk'isombe agagwa hasi na n'ijambo ry'Imana rirabivuga ngo n'abasore n'inkumi bazagenda baruhe ngo ariko abazarindira Uwiteka bo bazasubizwamo imbaraga nshya ngo bazagenda ngo bazatumbagira ikirere bamere nk'ibizo ngo bazagenda ntibazaruha ngo bazirukanka ntibazagwa. Haleluya. Nabikundaga mu kirundi indimi burya zigenda zunganirana nicyo burya Imana yaziduhereye na Bibiliya yanditswe mu ndimi nyinshi kuko mu ijuru zose zavugwa nka ziri abigishwa bahise bavuze Yerusalemu wa munsi wa Pentecote bo bavuga ngo n'imisore n'inkumi bizogenda bizoruha ngo mugaba bazorindira Uhoraho bobo bazosubizwamo inkomezi nshasha ngo bazoduga ikirere bazomera nk'inkukuma. Inkukuma ni ikizu ni kagoma. Bazogenda ntibazoruha bazokwirukanga ntibazotemba. Haleluya. Nabonye yuko kurindira Yesu kamucomekamo nk'uko izi mikro tuvugiraho ziba zicometse muri prize bituma imbaraga zikomeza zitemba nk'amazi ya Nyabarongo na Mwogo. Imana ihabwe icyubahiro. Rero ntatinze ijambo ry'uyu munsi bene data ekipe yaha kuri televiziyo ihumure intumiye nasenze Imana impereza ijambo rivuga ngo mbega waremewe iki, mbega ubereyeho, Imana yakuremye kubera ntego ki? What is your purpose in life? Ni mpamvu kiri ku isi. Ntabwo uri ku isi nk'ibiti byiza biri hanze aha bidukikije, ntabwo uri hanze aha nk'ingagi ziri hariya mu rugano n'inyamaswa nziza ziri mu Kagera abantu baza kureba tukabona amafaranga atunga igihugu cyacu abakerarugendo. Ntabwo uriho nk'umusozi, ntabwo uriho nk'ikiyaga, ntabwo uriho nk'ibibindi nk'uko ijambo ry'Imana ribivuga yuko Imana yabanje kurema ibyo byose ariko igeza aho irema umuntu mu ishusho yayo. Kumurema rero ika nk'uko yaremye Adamu ikamushyira mu ngobyi ya Edeni yamuhaye devoir, yamuhaye gahunda, yaramubwiye ngo dore nguhaye ubutware genda utegeke izi nyamaswa zose yewe ubanjije kuzita amazina. Murabizi ngo kandi ngo uko Adamu yise ikintu cyose izina ngo niryo zina cyahise kitwa. Yise imbwa imbwa iramuka nyine ukumva ariyo, imbogo ayizita imbogo uko zivuga n'intare, inka zita inka uko zabire, maze irambwira iti maze ukore muri iyi ngobyi uyisigasire uyizigame neza uyiteho maze ngo bukeye Imana imuhereze umufasha wari umukwiriye nk'uko ijambo ribivuga. Iramubwira iti maze uzabyara ugwire ukomere ubu bwoko bugari bunini kugira ngo noneho isi yanjye izarushirize noneho kwaguka no kumererwa neza no kugwira no gusugira. Imana ihereza Adamu misiyo, imuhereza objectife, imuhereza intego, imuhereza gahunda
noneho igihe cyose imana muri icyo gihe muziko ngo mu gihe izuba ryabagaricubye imana yaragendaga ikiganira n'igisonga cyayo Adamu ikamuhereza raporo ikamubaza raporo akakora accountability na muri transparency agatanga raporo hari imana ikamukosora igihe kizagera twese tuzahagara imbere y'imana gutanga raporo tuzahagara imbere y'imana gusobanura neza naba intego na gahunda imana yaduhaye kubaho na devoir yaduhaye gukora naba twarazikoze neza ni raporo tuzatanga iri jambo ryaje ku mutima wange rivuga ngo ibutse abantu b'Imana suko batabizi ku muntu afite impamvu n'intego abereyeho ariko icyambere umuntu azi impamvu abereyeho azi intego y'ubuzima bwe hano twariyo twumviriza umukozi w'Imana wagize umutwaro kuva ari umwana muto wo kubwira ubutumwa abana bagenzi be none nageze imyaka y'ubusaza ariko uwo mutwaro ntabwo uragabanuka harira niyongera uko bukeye ko bwije bisobanuke ko Imana ishobora kuba yaramuremeye yararemye uyu mukozi wayo umupastori wayo kugira ngo yiroharohe ubuzima bwe aroho ubwenge afite n'imbaraga afite n'ubushozi afite n'umutwaro afite n'urukwino n'uruguriro n'urukundo n'urugwira afite mu rubyiruko mu kubaka urubyiruko wubatse urubyiruko bawubatse itorero iyo wubatse urubyiruko bawubatse imiryango iyo bakabantu bawubaka igihugu n'isi wowe wari wamenya intego yawe Imana yakuremeye nicyo nifuje kugira ngo nibandeho sindi bujye mu bintu byinshi sindi bujye kure cyane iyo turebye mu ijambo ry'Imana uhereye mu itangiriro ukageza mu byahishuriwe Yohana muri iyi Bibiliya yera tubona abagabo nka Adamu Adamu intego yari iyi iyo ushishoje neza usanga intego ye yari ukugira ngo abyare isigwire abantu Imana ibone abakozi bayo bakorana nayo nabituma imirimo ishaka bayikora uko ibishaka Adamu ashobora kuba yarageza bakagira intege nke akatsindwa akaneshwa nk'uko twese tuneshwa dutsindwa ariko Imana izahora ari Imana nta kiburiza mu mugambi wayo kuko ijambo ry'Imana ivuga ngo nta kirogo umugambi w'Imana ngo kandi muri Habakuki kabiri ngo niyo isezerano ry'Imana ryatinda ariko rizasohora Adamu yari afite intego isobanutse iri très clair hari umugabo witwa Noa nawe w'umukiranutsi bibiri itubwira muri icyo gitabo cy'Imana mu isezerano rya kera Noa nawe mu gihe gikwiye Imana imutuma kubaza inkuge mbabajije mwambwira intego mushaka kumbwira intego zitandukanye za Noa ariko turondoye tugereranyije dukurikiye tugerageje kugira ngo tumenye neza dushishoze neza Noa yabereye kugira ngo acungure ubwoko bw'abantu bazavamo abandi n'inyamaswa zizacitse ku icumu zizavamo izindi muri bwa bwato ab'Imana yatabaye bagacungurwa niyo ntego Noa yabereyeho hari benshi Aburahamu se yabereyeho iki Imana yamuremeye iki sibyo ijambo ry'Imana ritubwira ngo niwe se w'amahanga yabizera ngo kandi ngo Aburahamu ngo yizeye Imana bikomeye aho yamuhaye ikibondo mu myaka ye y'imishire hafi ijana kandi iramumusaba ngo amutambi Aburahamu ntiwamenya ukuntu yari ateye kwizera kwe ntiwakumenya ukuntu kwari guteye ubwoba adatekereza asa n'utabitinzeho ndibaza ko atigeze abwira na Sara umugore we urabyumva afata umuhungu afata inkota ajya gutamba Isaka Imana nayo iratungurwa iravuga iti nta mugabo ndabona ufite kwizera nk'uko noneho ngo kubera kwizera kwe ngo byatumye Imana imuhindura inshuti y'inkora mutima magara ngo kandi yitwa yuko ari uzaba se na sekuru wabizera bose so Aburahamu yatubereye
igicumba tubera ingusho y'urufatiro rwo kwizera. N'ubu nicyo gituma ijambo ry'Imana rivuga ngo abizera bose n'abana ba Aburahamu na Isaka na Yakobo natwe twese ababaye ingurukira bitwaga abanyamahanga, ariko kubera ubwiza n'ubuntu bw'Imana amaraso ya Isaka aducungwa natwe twita ubwoko bwa Aburahamu bushya. Mose se yakoze iki? Mose nawe afite gahunda na misiyo yakoze. Mose yatumwe n'Imana, uko yavutse turakuzi, aho yakuriye turahazi, kwa Farao uko yishushanyije turakuzi, ariko ishyaka Imana yari yaramwubatsemo turanarize iry'ubwoko bw'Imana. Yakuriye kwa Farao nibyo uko niko kuri, ariko umutima we wari umutima wa Aburahamu, wari umutima w'Imana. Turibuka uriya muntu wagiye gukubita mwene wabo no kumutikura, Mose agira cya amuburizamo, ariko Imana yirengagiza ibibi n'intege nke za Mose, yo ireba umutima we w'ishyaka ryo kurwanira ubwoko bw'Imana, imutoranya kuba umucunguzi wo kuzageza ubwoko bw'Imana mu gihugu cy'isezerano. Buri umwe wese afite intego Imana yari yaramuremeye. Uwagiriye ubuntu akamenya Imana neza, agashora imizi muri yo neza, akagera imuzi mu Mana neza, akumviriza icyo Imana ivuga neza, akerekwa neza, akubaha Imana neza, akera imbuto zo gukiranuka zishimisha umutima w'Imana neza, Imana yaramushoboje agera ku ngusho n'indunduro y'intego yamuremeye. Haleluya. Iyo nsomye aba bagabo nibo banyongeramo imbaraga zo kumva no mu myaka myinshi ngezemo numva mutima wanjye se naho ngurumanwa umuriro w'ubusore wo gukomeza kuvuga ibya Yesu ntaruha ntarambirwa. Uko nabonye ko iyo ucometse mikro nk'iyi ntabwo usunika ntudepana imbaraga ngo zigemo. Amazi ya Nyabarongo ntimwigeze mubona abantu bayasunika ngo arijyana, kuko ava hejuru amanuka hasi. Ni par la gravité. Ni imbaraga z'Imana nuko zimeze. Yaba twayimenyaga binyuze muri Kristo Yesu, yaba twamenyaga umwana wayo tukamwirohamwe wese n'ubugingo n'umutima n'ubwenge n'imbaraga, nk'uko Mariko abivuga mu gice cya 12:30 ngo uzakundisha Uwiteka Imana yawe ubugingo bwawe bwose, umutima wose, ubwenge bwawe bwose n'imbaraga zawe zose, kandi ukunde mugenzi wawe nk'uko wikunda. Imana iyo tuyikorera ntabwo ishaka gace, ntishaka bibiri bya gatatu, ntishaka bitatu bya kane, ishaka 100%. Nubwo tutabishobora ariko iradushoboza. Aba bagabo iyo somye ibyabo n'amateka yabo n'amatwara yabo n'ubutwari bwabo n'ibigwi byabo binsubizamo imbaraga buri gihe cyose cyo kuvuga ngo Imana nsobanurira, rushiriza kunsobanura neza mu buryo bwimbitse busobanutse butavanze butazunguye, mwami Mana icyo wandemeye kugira ngo nshyiremo imbaraga zanjye zose uko bishoboka. Turibuka mugabo Nehemiya, imirimo yakoze yo kongera gusana Yerusalemu yarasenyutse, inkike zarasenyutse, amarembo yarahiye, ubwoko bw'Imana bwandagaye bushinyagurirwa buterwa amabuye n'ibinonko bushinyagurirwa n'amahanga. Imana ihagurutsa umugabo witwa Nehemiya, yabanje guhagurutsa uwitwa Ezra, bajya kongera gusana Yerusalemu. Iyo ntego yonyine isobanura Nehemiya n'impamvu yabayeho. Umugore witwa Esteri tuzi icyo yakoze, umurimo ukomeye wo gutabara no gutetura no kugoboka ubwoko bw'Imana bwari bugiye gutsembwa nka jenoside yabaye mu gihugu cyacu. Umukobwa wari umuja ariko agahinduka umwamikazi kubera umugambi w'Imana yari imufiteho, agahaguruka agahagarara mu cyuho, maze agahagurutsa umwe wese n'ubutwari bwaturukaga ku Mana, asengera igihugu, asengera ubwoko,
n'inyamaswa nini n'abantu bose n'abana n'ababyeyi bose bariyiriza iminsi itatu maze Imana ihindura imiyaga y'amateka. Ntabwo uyu munsi tuba tuvuga ibya Yesu iyo abo bantu batsembwa hari hari ubutumwa bwiza ntibabwara tugezeho. Dukwiye kwibuka intwari nk'izo ngizo tukamenya ngo bari bafite mission iri très spécifique mesurable ikandi ifite igihe ingenga bihisobanutse kuko iby'Imana burya biba smart cyane biba bisobanutse cyane burya ibintu by'akavuyo ntabwo umwuka wera bikunda. Ni benshi n'ingero nyinshi navuga ariko reka nivugira umugabo witwa Dawidi nawe wabaye icyamamare mu ijambo ry'Imana nawe mu ntege nke z'abana abantu yarananiwe Bibiliya burya ntabwo iginyura iruhande ukuri ikuvuga uko kumeze kwambaye ubusa iyo wabaye umunyantege nk'iyo wananiwe iyo wasambanye iyo wibye iyo wishe iyo wahemanguritse Bibiliya ibivuga uko bimeze. Burya muri Yohana igice cy'umunani umurongo wa 32 avuga ngo uzamenya ukuri kandi ukuri kuzakubatura. Burya kumenya ukuri bana b'Imana bwoko bw'Imana abanyarwanda mujye mukurikira kumenya ukuri ni igitangaza kandi ugasaba Imana imbaraga n'ubutwari bwo kukuvuga kandi ukaruvuga mu rukundo ukavuga ukuri mu rukundo niko Bibiliya ivuga. Rero mu ntege nke Bibiliya itwereka kuri Dawidi hari n'imbaraga zikomeye ahubwo ziza zigatwikira n'intege nke ze zose. Dawidi ni umugabo watangiye ari akana gato kasa naho katazwi kadahawe agaciro muri sosiyete kabagamo icyo gihe. Murabyibuka abagiye mukurikirana ubwo butumwa ijambo ry'Imana uko rivuga kuri Dawidi na cyane muri Samweli wa mbere n'uwa kabiri abami bambere n'aba kabiri mu ngoma za mbere n'iza kabiri n'abami Dawidi bamuvugaho cyane. Yari akana gatoya agahungu ka Yesayi. Murabyibuka n'igihe umuhanuzi Samweli yajyaga gutoranya umwami w'Isirayeli bazanye bariya bashama bazana Eliyabu bari ibirera ari barebara ari beza ari bafite uburanga ka Dawidi kari mu ntama za se nta nubwo bigeze bakibuka. Ariko Samweli arabareba bose uko Imana yagiye imwereka ndetse hamwe akaba nk'umuntu akagira kamera y'umuntu akaba impression akavuga ati ni uyu nguyu rwose ukuntu areshya nuko ateye nuko mbona imbaraga afite uyu yaba umwami rwose. Yajya kumusikaho amavuta Imana itoya il faut faire attention buretse itonde byitondere uko Yesu umurimo wawe uri umugaraguru umuja uri intumwa n'uwanjye ntabwo muri aba bana Yesayi yazanye imbere yanjye nta mwamurimo. Samweli biramucanga biramuyobera nawe wabaza Yesayi ese nta abana bawe naba gusa nta wundi uhari ngira ngo Yesayi yambwiye ati nta bandi rwose naba uretse akantu k'agahungu kariyo ni nka bya bindi by'inama tugira ngo ingingo zo kwiga tugashyira ngo utuntu n'utundi so yari akantu nakandi. Noneho Samweli aravuga ati nimube muhagaritse genda mukazane vuba. Bakazanye uko karekaga nuko kari kamize na bibiri yagasobanura kari agahungu keza kumugenda ngo Imana yavuga iti dore umuntu uzaba umwami w'Isirayeli. Imana iragahora ku ngoma ntabwo ntirebe igihagararo ntabwo irebe uburanga ntabwo ntabwo ireba ubutoni ntabwo idutonesha uko ireba umutima. Hari indirimbo ivuga ngo Imana ntireba uburebure bw'umuntu ntireba uburanga bw'umuntu ntireba n'ubwenge ufite n'ubushishozi n'ukuntu abantu bakubashye ngo ahubwo ireba umutima ngo nicyo gituma yatoranyije Dawidi kuba umwami w'Isirayeli. Maze kugira ngo ngire amagambo nsomaho mu ijambo ry'Imana nabyo bidufashe kutavuga ibintu bidashingiye ku ijambo
hari amagambo avuga kuri Dawidi mu byakozwe n'intumwa igice cya 13 igice cya 13 mu byakozwe n'intumwa umurongo wa 36 uvuga ngo kuko Dawidi amaze gukora iby'Imana yashatse mu gihe cye arasinzira ashyirwa kuri basekuruza arabora kuko Dawidi amaze gukora iby'Imana yashatse mu gihe cye arasinzira ashyirwa kuri basekuruza arabora ni mwakene ijambo ry'Imana uyu mugabo Dawidi ijambo ry'Imana ritubwira yuko yakoze iby'Imana yashakaga kandi abikora mu ngengabihe y'igihe cye cy'ubuzima bwe bene data nshuti z'Imana simbibutse ibyo mutazi ariko n'abanyarwanda bavuga ngo amagambo aryo hasubiwemo bibiliya yo nibindi bindi iyo yisuye mwirushirizaho kuryo wayisubira ikaba ikamanuka ikajya imuzi ikaryoha mu ndiba maze aya magambo avuga ngo maze kuko Dawidi amaze gukora iby'Imana yashatse mu gihe cye arasinzira hari ibintu bitatu icya mbere Dawidi yakoze iby'Imana yashatse icya kabiri yabikoze mu gihe cye icya gatatu arangije ageze ku ndunduro ahita ava mu nzira arasinzira niko gupfa cyangwa ibyo twita gupfa kuko ngo abera ntibapfa barasinzira igihe nikigera bazabaduka bakanguke impanda ya marayika mukuru nivuga umwami w'abami agarutse kandi ngo duhure nawe mu kirere nkuko Paulo abivuga mu Batesalonike igice cya kane haleluya noneho bidusobanura yuko umugabo Dawidi yarazi icy'Imana yamushakagaho yarazi umugambi w'Imana ku bugingo bwe amaze kumenya neza ni nk'abantu biga imishinga nakoze ibintu by'imishinga cyane mu buzima bwanjye bw'imirimo umushinga iyo wamaze kumenya ikibazo wimbitse wagishishoje neza wakirondoye uhita ukora inyandiko y'umushinga warangiza gukora inyandiko y'umushinga ugashyiraho plan d'action cyangwa se plan stratégique y'uburyo uzawukora ugashaka ibikenewe byangombwa cyangwa ubushobozi amafaranga n'abantu n'ibindi ukihereza igihe uzawukora ugashyiraho mekanizme zo gukurikirana no kumenya neza yuko umurongo washyizeho intego washyizeho ibyo ibyo resulta cyangwa se imusaruro wihaye kuzava muri urya mushinga biriyo birakurikirwa ntabwo wataye umurongo iyo bita monitoring and evaluation igihe cyagera ugashyika ku ndunduro y'umushinga wawe ubwo icyo bita phase out cyangwa se gusoza umushinga uyiza ukawongerayo indi myaka cyangwa se ugatangira nundi igihe biba bibaye ngombwa iyo wize ibintu by'imishinga biragufasha kugira ngo umenye gupanga no kugena imigambi mu buryo bunoze bwiza kandi wajya upima ugasuzuma byoroheje uko baba waramaze kubipanga neza ari ukugenda gususuza umurebo Dawidi bisobanuke ko icy'Imana yamushatseho iby'Imana amugambiriyeho yari yarabimetrije yarabimenye neza maze umugabo akora iyo bwabaga Dawidi ntabwo ari wa mugabo wakinishaga ibintu Dawidi ntabwo ari umugabo wataga umwanya ibintu bye byose yakoraga yabyirohagamo wese n'agatwe n'utuguru wese ari generali yarwanaga arwana mu izina ry'Imana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo akarwana agakora iyo bwabaga ari akana gato murabyibuka bagahamagaye kavuye mu ntuza mu rwuri rw'intama za se kaje kagemuriye bakuru bako cya Goliyati cyarabajuragije cyarabazonze cyarabuje amahoro icyo kinyamahanga cyaramyaga ibimana by'amahanga Dawidi ati gute uyu mupagane uramye imana z'amahanga agasuzugura imana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo jamais ntibishoboka yagiraga ishyaka uko yavugaga ngo ishyaka ry'umurimo w'Imana rigurumana mu nda yanjye nk'umuriro haleluya Dawidi aranyohera Dawidi yanyigisha amasomo menshi
Dawidi Imana yamunyigishirijemo byinshi byinshi nanjye navuga mu buryo bumwe n'ubundi ko byamfashije mu gukora umurimo w'Imana no gucunga ubugingo bwanjye kubw'ubuntu bwayo. Ni umugabo w'icyitegererezo niko nabyita. Dawidi akora iyo bwabaga n'akana gatati naba narisha idubu yaje kumara intama za data intare nkayisatura kanwa nkayigaburira inzuki n'inzige. Uyu mupagana ashobora ate gutoteza ubwoko bw'Imana agasuzugura Imana yaremye ijuru n'isi Imana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo? Ati namwica ntibabyemeye, ariko byarangiye yikoresheje utubuye twe, yikoresheje ka kabuye ahitana yivugana wa mugome wari uriyo wari wazunze ubwoko bw'Imana. Abaye generali ukomeye noneho yaramaze kwiga no kuminuza iby'igisirikare. Murabizi ko Dawidi ntiyajyaga kurwana atagishije inama abahanuzi b'Imana n'abatambyi b'Imana ngo amenye icyo Imana ishaka. Abaye umwami, Dawidi yarakosaga, yaracumuraga ibishura n'ibikanzu by'ubwami n'ibyubahiro akabyiyambura kigaragura ku karago Dawidi no mu mukungugu atakambira Imana yisaba imbabazi. Ari umwami, Dawidi ni umugabo watanze urugero mu mvugo no mu ngiro kugeraho Imana muri kwa gukora iby'Imana amushakagaho mu gihe cye. Nayo ubwayo yamutangiye ubuhamya iti, nta mugabo ushimisha umutima wanjye nka Dawidi. Haleluya. Muribuka Sawuli amutoteza, amuhiga, amuhora ubusa kubera ishyari yamugiriraga, yaramucurangiraga umwuka mubi wa Shetani ukamuva ukamuvaho ukagenda. Murabyibuka yuko yari inshuti y'umwana we Yonatani. Murabyibuka Dawidi ntacyo atakoreye Sawuli, ariko aramutoteza, aramuhiga, aramuzonga, amubuza amahoro, amugira imburamajyo. Ariko abantu bamubwiye bati, aje ngo amusanze mu buvumo. Dawidi akata ikinyita cy'umwenda we. Abantu baramubwira bati, Imana nimukugaburiye, mariza murangize. Dawidi ati, reka. Nibishoboka yuko nacumura ku Mana nkabarije usesa amaraso y'uwo yahamagaye yatoranyije. Ariko murumva uwo mutima, Mana iduha umutima nk'uwa Dawidi. Imana irakaduha umutima uca bugufi, Imana irakaduha umutima wihana uca bugufi, nitumenya icyo twakoze kandi twacumuye, kuko umuntu azacumura mu isi byanze bikunze. Niyo utabikoze mu kanwa, niyo utabikoze n'amaboko yawe, umutima wawe urabikora utanabigendereye. Dukeneye amaraso ya Yesu buri munsi ko bukeye uko bwije, kugira ngo dushobozwe kugera aho Imana no ku rwego rw'ubukiranutsi n'ubutabera Imana ishaka. Ntabwo twabyishoboza tutayigira. Nicyo gituma nabahaye ubuhamya bwanjye ngo kuba narabaye Musenyeri, hari n'indi myanya myinshi nagiye mbona y'ibyubahiro, ntabwo byatumye nirata ngo nigire ishyano ryose. Namenye yuko Imana yanyambitse umwenda wo kwamamaza izina rye no kuzamura ibendera yayo. Kandi Dawidi akambera urugero, akambera point de référence kenshi na kenshi. Rwose ntabwo wabishobora udafite Yesu, ntabwo wabishobora udakijijwe. Mu magambo yandi muri Yeremiya gice cya mbere umurongo wa kane n'uwa gatanu avuga ngo, nakumenye ukiri mu nda ya nyoko, mwezi utaravuka, ngushyiraho kuba umuhanuzi w'amahanga. Haleluya. Emi, nawe Imana yakumenye ukiri mu nda y'umubyeyi wawe. Mama Karabyo, nicyo kimwe n'aba bana banjye n'abandi batwumviriza. Umwe wese aho uri hose ukurikira wumviriza, Imana yakumenye na so na nyoko batarigira barota ko bazaba umugabo n'umugore, ngo ikwezi utaravuka ati ngushyira kuba umuhanuzi w'amahanga. Nawe uri umuhanuzi mu buryo bumwe cyangwa ubundi, nawe uri umuhanuzi ahari mu buhinzi n'ubworozi, nawe aho uri umuhanuzi
muri politike n'ubucuruzi nawe ahurura umuhanuzi w'Imana yakumenye utaravuka ikwezi utarava ukiri mu nda y'umubyeyi wawe ahari mu busirikare bw'igihugu nawe Imana yakuzi kandi hari yagushyiriye kugira ngo ube umuhanuzi muri diplomasi ubu muhanuzi mu guhuza abadahura no kubunga no kugira ngo bongere bahure babane neza mu bumwe n'ubwiyunge nawe ahuri hose uri umuhanuzi ese wamenye ubuhanuzi Imana yakuremeye kugira ngo ubumenagure ubucape muri iyo kazi nk'uko Dawidi yabikoze mu gihe cye kuko igihe ufite ni gitoyi nange igihe mfite ni gitoyi ahara bamwe baracyara abasore n'abandi n'inkumi ariko nta nuzi ko azagize imyaka 65 nk'iyanjye kuko nta garanti hari n'ubuntu bw'Imana gusa igihe uriho igihe ufite umwuka uhumeka igihe ubadutse mu buriri nicyo cyawe n'ukugikoresha ariko ni ngombwa nk'uko Dawidi yamenye iby'Imana yamushakagaho nawe kubimenye nk'uko yabikoze mu gihe cye nawe ukabikora mu gihe cyawe nk'uko yahise ageza ku ndunduro y'ibyo byose agasinzira nawe uzabigeraho noneho nibaza bakavuga ngo nyicyubahiro ngo wari musenyeri w'ubutare mwami byabaye yabaye nyakwigendera musenyeri gasatura ubwo urumva byose ni nyanyanya nyakubahwa nyakwigendera ariko nimba ndiyo ndi muri cya gisanduka muvuga kitagira amatwi kitagira amaso kitazaba kitagifite umutima muzamvugaho iki ni buhamya cy'Uwiteka nange uzamera kuko murasenga ngo nange Mana nyaguhora ku ngoma unyumve ndakwinginze n'isengesho nsenga nange uzantangira ubuhamya ngo wabutangiye Dawidi suko binkwiriye ariko nuko imbabazi zawe zitagira akagero zitarondoreka Imana ibwira Yesaya mu gice cya 43 areka nacyo gisome vuba vuba nafashe igihe kinini cy'abantu b'Imana muri 43 Yesaya ngo ariko noneho Uwiteka wakuremye wowe Yakobo kandi akakubomba wowe Isirayeli urumva mwibuke ko Yakobo yari Yakobo Yakobo byavugaga uburiganya y'ibyo umugisha wa mukuru we ariko Imana izigira neza niko abavandimwe bacu bajya bavuga ngo izigira neza Imana igira neza ishaka kugira ngo imwezeho wa mwanda n'umunuko w'uburiganya iramubatiza imyita Isirayeli izina ryiza none ubwoko bwayo bwahise umujura ahita bumwere urumva ko Imana ihindura ibintu bishya niko Paulo yavuze mbakuri no bakabiri igice cya 5:17 ngo kandi uri muri Kristo Yesu abari icyaremwe gihe ngo ibya kera biba byarashize ngo haraje ibishya Haleluya warabaye umwana w'Imana warandikiwe mu gitabo cyo kurimbuka wandikwa mu gitabo cy'ubugingo wari iyo ngiyo mu cyavu mu mwanda mu gitaka mwivu urazamurwa ushyirwa ku rwego rw'igikomangoma kuko abamenye Yesu n'ibikomangoma by'umwami n'ubwami butazashira n'umwami utazapfa nk'abacu bagiye babaye amateka Wariko noneho Uwiteka wakuremye wowe Yakobo kandi akakumba wowe Isirayeli aravuga ati witinya kuko nagucunguye naguhamagaye mu izina uruwanjye wow nunyura mu mazi nzaba ndi kumwe nawe nuca no mu migezi ntizagutembana nunyura mu muriro ntuzashye kandi birimo ibyawo ntibizagufata kuko ndi Uwiteka Imana yawe wera wa Isirayeli umukiza wawe nagutangiye Egipteho incungu Ethiopia ni Seba n'ibindi bigaragaza yuko umwe we mufitiye umugambi kandi Imana iva mu nzira iyo yemeye ngo kuduha umwana wayo w'ikinege n'iki kindi yatwimana nawe ni mumbwiza ukuri ariko igituma Imana yakomeje ishyirira ijambo cyane ku mutima wanjye no muri diocese narimwo abana b'Imana nabasangijira ijambo kuko nsa naho narivumbuye hashize imyaka 10 irengaho gato suko ntarisomaga iri jambo ryari mu byakozwe n'intumwa 13 ngo maze Dawidi akora iby'Imana yashatse mu gihe cye ahubwo Imana njyango yashatse kunyerekeramo
ikintu gishya noneho ikubitaho kashe igashimangira noneho nange bikamfasha kugira ngo noze neza umurongo w'umurimo yandemeye no gukora ibyo yanshatseho mu gihe cyanjye nahise ijambo ryabaye rishya mu kigiriki bafite ijambo bita logos logos ni ijambo ryanditswe rya wino dusoma muri bibiliya umuntara risumba umwukiruko ukarirenga ukauka ubuka ukagenda ari ku bumwe n'unabyibuke ariko Imana yashatse kugira ngo yuba ku mutima wawe bushya yongere kwemeze yongere inononsore icayure iyungurure inoze ityaze umurongo w'ubugingo bwawe ihita yatsaho nk'itabaza none hiryo jambo rikava muri logosi rikaba rema rema ni jambo uhishuriwe rimenweho amavuta mashya rimuritsweho itabaza ryijuru mu buryo bushye so iri jambo niko ryanjye ndikiye numva uziko dushobora kuba dukora umurimo w'Imana imyaka n'imyaka ari kuhozagurika nanjye nahozagurikaga nanjye nakoraga ikwimbikamwo bw'umwihariko busa naho buhatse ibindi ugasanga nicyo ishaka kushyiramo imbaraga zawe zose n'ubugingo n'umutima n'ubwenge mu gihe cyawe ugakora iyo bwabaga ukamenagura warangiza batisha nagende yaragakoze na Dawidi ndi Imana yamutangiye ubuhamya ariko n'abandi benshi birumvikana uw'Imana itangira ubuhamya isi yose bavuga bati nta mujenerali twigize tubona usobanutse uca bugufi ukunda ubutabera utarobanura ku butoni nka Dawidi ari general ari umwami wamenye neza ubwo buhanuzi kugira ngo noneho uhite urohamwo imbaraga zawe zose na byose Imana igushoboje kandi nsoza navuga ngo iyo ntego n'ubwo buhanuzi niyo mpamvu Imana yakuremeye nk'iyo yaremeye Dawidi na Aburahamu na Nowa na Mose na Yosua na Kalebu na Esteri na Debora na Rusi na noneho bigera kunundura kuri Yesu ngo biba akarusho biba amata by'amavuta kugira ngo ugere kuri iyo ntego uyikore uko Imana ibishaka nuko ugomba kuba muri yo nuko ugomba gucomeka iryo jambo Imana naryo mwuka wera yari nshyizemo ngo kuko igihe cyose najya kurangiza umwaka nk'ubu muri mu kwezi k'Ukuboza nkafata umwiherero wanjye wo gusaba Imana kumpereza umurongo ngenderwaho mu mwaka utaha uko na zigama nkarinda ubugingo bwanjye nkabusigasira uko ibishaka ariko n'itorero yandagije nk'umushumba none igihe cy'Imana iza kumbwira ngo comeka muri iki ugende ubwire n'abantu banjye bancomekemo kuko nuncomekamo bizaba nk'uko ushyira telefone yashyizemo charge muri prise cyangwa micro kugira ngo uyivugireho ntabwo usunika imbaraga z'amashanyarazi zirijyana n'automatic ni spontaneous ngo ugende uncomekemo kandi ubwire n'abantu banjye bancomekemo kugira ngo rero ushobore gukora iby'Imana ishaka mu gihe cyawe yagutije muri iyi si nuko ubanza kwijyamwo ukaba umwana wayo ukaba icyaremwe gishya ukihana ibyaha byawe ukozwa mu kidendezi n'icyambo cy'amaraso ya Yesu kandi ntabwo ari ibya rimwe si ibya kabiri si ibya gatatu ahubwo nuko buri munsi ugomba kuza imbere y'umusaraba ukezwa kuko iyo tugiye mu isi ni nka bya bindi Yesu yozaga ibirenge by'intumwa nuko tujya mu isi tukandura imikungugu ibyondo ibitaka ibiki byose imiyaga ibintu byose biratwanduza buri munsi uko bukeye uko bwije tugomba kuza kwezwa no kozwa mu kidendezi no gusaba umwuka wera kutwambika imbaraga nshya kugira ngo dukomeze guhangana n'ibyaha n'isi na Satani
dushobore kugera ku ndunduro y'insinzi uko bukeye uko bwije dutsinde mu mvugo yacu dutsinde mitima yacu dutsinde mu by'Imana itugambiriyeho dutsinde mu ntego z'imitima yacu dutsinde mu mibane y'abantu bacu dutsinde no mu batwanga tubakunda dutsinde no mu batatwifuriza neza birahari hanze ahangaha n'abatugiriye nabi dutsinde twange kwihora kuko ibyo byose ni umurimo w'Imana twebwe icyo dushinzwe tuzabazwa tuzatangira raporo n'iki Imana yadutumye c'est tout najyaga mbwira abana banjye butare abana b'Imana nkabwira nti ni murebe aba basirikare bacu barwanya guhungabana kumutekano babajya ku muhanda saa 9 cyangwa saa 8 nimujye mubabona abasirikare bacu bamushyira kuri position baba muhaye target baba mushinze devoir icyareba nahakurikirana nundi wikozeho ukajya no kumusuhuza yaguhitana kuko ashobora gutekereza yuko ushaka kumutesha umurongo na gahunda abana banjye yuko mba narabigishije ingeso nziza ngo nimukanyure ku bantu mutabashuye umwana wanjye umwe yashatse kumusuhuza umusirikare yaramuhitanye umwana yahise ahungabana arahahamuka kuko narababwiye nti umuntu uwo musirikare n'inyoni zaza zikamumwanduza imbwebwe zo muri laboratoire twari dufite nyinshi cyane zikaza zigasakuza imbeba zikirukanga narababwiye nti ntabwo namba uwo musirikare ntahindukira ntareba imoso ntareba iburyo kuko icyo afande ari bumubaze raporo ari musabe ntabwo ari yazambwebwe n'inyoni n'imbwa zimoka n'abasivili birukanka basakuza n'isoko iramubaza kazi ni kazi ayiramubaza aratanga raporo y'akazi ke byagenze bite target wahawe bimeze bite position wari urimwo wayifashe muti ibibindi bisimbuka hejuru narekada n'umwana w'Imana n'uwaremwe mu isho y'Imana agacungurwa n'amaraso ya Yesu akezwa agashyirirwaho kuba umuhanuzi w'ibintu naka cyangwa naka nta bindi azabazwa uretse ibyo ngibyo wowe nanjye wamenye iby'Imana igushakaho nka Dawidi wowe nanjye wamenye icy'Imana yakugambiriye kuremera nka Aburahamu uko yamukoresheje kuba se wabizera nka nuko yamukoresheje gucungura ubwoko bw'Imana n'inyamaswa nka Mose uko yamukoresheje kuba umucunguzi w'ubwoko bw'Imana akabugeza mu gihugu cy'isezerano nubwo atagezeyo ntiyambutse ariko Yosuwa yabagejejeyo ariko yari yaranamuteguye niki ni buhanuzi ki ni misiyo ki ni intego ki Imana yakuremeye mwana w'Imana niyo izagushakaho niyo ukwiye kurohamwa imbaraga zawe zose ubugingo bwawe bwose umutima wawe wose ubwenge bwawe bwose n'imbaraga zawe igihe ukiriho igihe nikigera bakavuga ngo agiye iwabo wa bose maze ubuhamya mu ijuru no mu isi buzatangwe mu izina ry'Imana Data wa twese n'iry'umwana n'iry'umwuka wa Imana bamera umugisha abavandimwe shuti zacu shuti z'Imana shuti zahumure televiziyo shuti z'u Rwanda Imana iduhera abayobozi bacu barari ishinga kwita ku banyarwanda ngo babeho bakabarinda byinshi bibi byica ibaho umugisha kuva kuri president wacu kugera kuri mudugudu Imana iduhera uturere tubarizwa mu tubiyaga bigari burasirazuba umugisha umugabane wacu Afrika ndetse n'isi yose mu izina ry'Imana Data wa twese n'iry'umwana n'iry'umwuka wera Amina.